Ni rehema wa rehema ni baratwika wa mubonye rehema twamuzanye nari bisiko bamwumvu garubizi ko bagukowe Ngwe TV ariko ubanza wanashizemo context ndabona imbere hari ukuntu wabagize ibintu binini bari ibiki zabaze bebe twe dufite pussy bro icyo ni my pussy is big iyo ni pussy ngana yeah my pussy is big oya harimo context witu jo uza waje uza perereje bro uza waje uza perereje so wa pussy man Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle nkuko maze kubimenyera. Uwo muva kuri mikoro ni Viri Frank nkuko bisanzwe. Aha, mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Nubwo mbahaye ikaze bwose, ntabwo wemerewe kureba video yacu utarakanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV. Uyu mukobwa muri kureba se muramureba gute mutakanze subscribe. Banza kandi subscribe hanyuma dutwike. Kwari tumukumbuye cyane abatuye Burayi hose tubahaye ikaze ndetse n'abari muri Amerika mwese tubahaye ikaze muri kwibaza ngo uyu mukobwa ninde kwari tumukumbuye cyane nta wundi ni rehema wa rehema muri baratwika wa mubonye rehema twamuzanye nari bisiko bamwumvu garubizi ko bagukowe Ngera bizineza ko mu mukumbuye dere nguyu ubushize nabonye comment y'umuntu wambwiye ati uzatu ntabwo herutse kutuzanira rehemerega hano kuri Rwanda Paparazzi TV ni mu rugo ntimukaje mu mukumbura cyane mujye mwandika muri comment muvuge muti tuzanire rehema mpita muhamagara akaza yihuse cyane rehema makuru yawe ndashima Allah subhanahu wa ta'ala as always ngongo iki ndashima Allah subhanahu wa ta'ala ubwo si byo bishatse kuvuga ikire shimara man yeah yego shima imana yes harya uri umwisilamu nyawe nyawe nje na dini njira na dini njira reka genda kandi uvuga n'uvuze icyarabo ubwo ni wabona ubuse n'ikinyarwanda rega n'icyongereza na rurimi na cyose byose urabizi dufite byinshi tugiye kuganira na rehema uyu munsi byinshi cyane muraza kubyumva twari tumukumbuye turaza no kumubaza ku jisho rye turi kureba muri kamera hano ryabaye umutuku zutari duherutse tuzi ko amaso yaba ari umweru noneho urabona ko n'iryo bwa artiste n'iryo bwa artiste aha n'irya beat ndagasa Nzaba shakimana we guys ni rehema mureba imbere ya kamera zacu nkuko mbaze kumumenyera aratwika murimo kumubona muri no mwiza ni ngoni na cyuki ni wowe nibije I am beautiful than your sister bitch. The kajen. Yeah, they already know this game mine. Nje wendi mwiza kurusha gishiki cyawe. The kajen. Cyaba ari kukureba. Aha, Rehema. Turacyari aho ngaho. Mu minsi yashize nakubonye urimo uratwika, mura n'umuntu nawe dusanzwe tuzi hano kuri Rwanda Paparazzi TV ariko ubanza wanashizemo context ndabona imbere hari ukuntu wabagize ibintu binini bari ibiki zabaze bebe twe dufite pussy bro icyo ni my pussy is big iyo ni pussy ngana yeah my pussy is big oya harimo context witu jo uza waje uza perereje bro uza waje uza perereje so wa pussy man Ni rehema nanjye ndi kwibaza ikintu mbona gitumbye imbere ye oya abantu ni kwa kundi witeka aba yaraguhaye tu yaraguhereye ikintu abantu bose bahawe n'Imana wubahwe muri make reka twinjire mu kiganiro hari umuntu witwa Pascal yarambwiye ati vidi yarampamagaye arambwira ati vidi ndashaka kukubwira umunsi umwe inkuru yabaye yambayeho kuri uriya mukobwa witwa Rehema ati Rehema byina kuri Instagram twagiye tubibona nanjye ndamukurikira nambona azi kubyina bigeze gutya nza kumukontakta inbox muha amafaranga yanjye ngo azaze kumbyenera ku munsi w'ikirori nari mfite mu rugo
ngo rehema yari amafaranga yange 30,000 ntiyaza kunkorera akazi. Noneho ndamubaza nti subwo ni rehema wayahaye cyangwa ari barehema kari benshi baboneka kuri social media, ubwo niwe ni rehema wacu? Ati ni rehema wa wundi wakoranye nawe ikiganiro. Uwo muntu Pascal bitebye ni umuntu ushaka kukubakira izina, ni umuntu ubeshya. Waba umuzi hari umuntu wagwaye 30,000 muzaze kuri party ye? Yewe 30,000 se ubona 30,000 barabibyinira. Ndabizi se nge ndi kukwibariza n'abantu ba umva bro, reka nkubwire twe turya boro bro, murya boro twe turazirasa. Yego bararaswa abantu buri munsi, buri munsi abantu baramburwa. Ibi barambura none ngo yaraje agira ate ngo yaguhaye amafaranga ngo uzaze kumubyinira ku kirori nka kwa kundi abantu bashobora gukora. Sinamukubita, sinamugira utende, wanamuvugira urayamurya ntiwanajyayo ngo ikirori yakisanzemo wenyine n'umuryango. Ibyo ni wari umuryango. Yababajwe nuko yari kumwe n'umuryango wa Rehema adahari. Yababajwe nuko yari azi kuza koza kumusundira ikibuno. Ntuzi ibyo ni ibiki rero? Urabizi ibyo ngibyo? Ibyo urumva nk'ibintu buri kumbaza mana. Aya ndi kukubaza nk'inshuti yanjye. It's like a fucking thing bro. Urumva ko ibyo bintu byabaye Rwanda njyewe? Urumva niba nona njye nariye boro nyinshi mana, njyenda narazirashe, niyo mpamvu nanjye mbona n'abandi bakazinda sanga gutya nk'iri jisho. Kumva rero ubwo se niba naramwambuye utwo ngutwo njyewe bagiye bankorera binarumva baranyambuye bingana bite? Muri make urabyemera ko yariye ahubwo n'ububahiriza akazi ko wagombaga kujya ubwo nawe yari afite ibindi yariye mana, uzabimubaze neza. Ubwo se muntu bamurya gute? Umuntu bamurya gute? Njyewe yarantakiye ngo azi ko turi inshuti ngo rwose nguzabamagare uzambarize Rehema kuri icyo niyubaka akazina naribi nagumye ivugire Rehema. Ubwo Rehema yatangiye ngo that's how I come bro, batangiye kukubakira akazina niyubake. Ubu mu babebi bose bamurashe kashi yarebye abona itopitoni kuri Baddest Bitch n'amasasa babebi banjye barasa mani n'ibintu bahora babarya. Ibintu uri kuvuga ubu aramutse aje hano nkamukuzana ubu wabisubiramo? Wabisubiramo cyangwa wakwemera icyaha? Wabisubiramo cyangwa wakwemera icyaha? Ko wayariye icyaha cyiki? Ko waba warayariye? Nagiye muri senare uzi ukuntu nzamvuga, nzamvuga ngo H to the E generasi kane kane inshuti zanjye mwegerane nagarutse muri show isi binilo walahe n'abageraho ndaba freestyle na fozi cumba umuriro niba hari kimeneka mwigizeyo mumuri ubuga love stanze nyivugeho abisiba mbere yo fo bashaka kumvaho bro, bashaka kumfayita kabakanagaho mbi mu mwanye bebi ndenzaho ndeka n'igifuro ngo mbone n'inyeki joro yo niba naramurashe boro naramaze na ubwe subwa mbere bamuriye ndeba handitse ngo pain is sweet man, ijisho ryanjye ubu ngubu riri kuryoherwa naryo riri kumva uburyo ibintu mana arimo arambwira niba aranayivuje, niba arwaye wanayivuje narivujemo. Reka mpamagare Pascal mubwire nti wa mukobwa turi kumwe noneho numve ikintu ari buze kumbwira kuko ndagaravamaye niyo yayo aguhaye n'ayandi aha. Guys, ikiganiro ni lifestyle. Reka mpamagare umuntu witwa Pascal mubwire ko ndi kumwe na Rehema noneho azi hano basi ndebe ko nimba wuzi icyo bari buze gukora. Icyo nababwira mwe muguma kuri Rwanda Paparazzi TV mukande subscribe woni Rehema muramubona ni umukobwa mwari mwarambiye ngo nzamuzane vuba noneho namuzanye. Reka nze nake aha Pascal namuragana uko bia habari zingine? Ule mwanamko niambia kama alikula pesa 30,000 Rehema niko naye hapa mu kiganiro. Ndi kumwe nawe ariko sinzi nimba uri hafi uze kuza uze kuza tuvugane nawe ahari. Urakoze cyane kuba wabuze nawe ariko mu gihe hafi ariko nanjye ngiye kuza kuvugana gato ya minota 3 n'iminota 5 ndaba naje nk'iminota itarenze ingahe? Itanu ndaba mpageze. Urakoze cyane kuba njye namukeneraga cyane kuko kimwe yamuhoreye ntakarikina
ariko se ko yavuze katakuzi yavuze katakuzi wowe urimo uravuga ngo uramuzi ngo niwe wayakuriye cyane barema ba cyane barema ba ukaza noneho ukabimushinja hari ntuzongere kumpamagara umbwira ngo wa mushuti wawe yakuriye ibi yakuriye ibiceri ngwino mbahoze noneho muve hano mwiyunze fata kamatu wanguke uranshaka urashaka urunshaka ngayo ngo uyagombye kuza yitwaje byuze nka miliyoni yagombye kuza yitwaje nka miliyoni n'abagore twe tumeze nk'ibirabyo bro ubundi wamukwiye kutwuhira nkunshaka simba naramuze babanshaka ariko se ko nzi kukunda gushinuriza ubu nturi bumushinurize nakubwira ko wamuririye amafaranga reba ko nzi ko izawe zivaho vuba ya njyewe reka nkubwire fiti ndumva neza njye ndamureba mu maso murebe nk'imbere ko nje ndi baby nje ndi kirabyo mubwire ngo kuva wavuka ninje baby rya this is lifestyle kora subscribe share comment biremewe you want my name bro shaka kazina kanje aba niga bameze nabi barabona ari twe dutwika barabona butwika bagashaka kuba mama yake na mama aha Sufuri. Lerengo yu Pascal ndabona nawe yahageze. Sufuri ni nini? Ni dawa. Sufuri arya ni ibiki? Sufuri mana. Sufuri, sufuri. Neno. Zero. Zero. Sufuri ngo ni zero. Sufuri ni sufuri ni zero. Sufuri ni zero. Eh. In France. Eh. Mucyongereza ni baro. Baro. Aha, Pascal. Kujya wikale pale. Ndese yajari yicarira. Ya. Bino we wate Pascal se. Ntabwo umunzi urabona isura utayizi. Ngo yari mbere y'umukiriye. Eh, nere nguyo. Rw'ibihumbi 30. Eh, uyu mugabo akora no muri sa. Calculating amafaranga no mujama yambaye utumbwira 30,000. Man, we don't give a shit, bro. Banzurebe drip nambaye man izi ni Dior bro izi bazita Krish izi bazita JJ kubita biri rero uhitumbwira 30,000 aho yavuye aba nigabara aba baby shot kwa Pascal amuraga safi uko si my client ubushize warambwiye ngo uyu mukobwa rehema ngo yakuririye amafaranga ngo ufite pari rero ni wese cyangwa siwe n'uwundi rehema urabona ari we kangugize ukuri Rehema vugumurebure ka nabonaga kuri Instagram na kuri Twitter kuri Instagram ni akunda gukorera noneho nari mfite agapari mu rugo ko muryango nk'abana bandikoneza abana ndamutumira kumutumira namwe amafaranga 30,000 cash urayamwoherere cash yemaye cash wait kidogo amafaranga nakoreje twarawe ngamafaranga nyoreje ufunike kuri konti yawe Umva singa amafaranga yanyoreje? Do you have a phone? Wait kidogo sasa. Do you have a phone? Wait kidogo. Excuse me. Let me just talk my bitch. Okay. So vidi. Vidi. Afite phone. Sibyo? Ndashaka kubona nyira guhirwa rehema. Yavuze ko Ngizimana nagavuze for cash, right? Nako byivuze twahuye. Ndoje tuvuga ngo naraya murashe. Vidi. Wait kidogo. Ariko vidi kangubaze. Uyu moyo. Pascal reka. Banze kubite ka creator bro. Banze twumve asobanure nawe ubwo nuvuge. Gurumva ibyo bintu bibaho umva byo nyine filime abanje kubabwira. None udusizo ni basigaye barapanze muna twubaye. Umva Mm. Banze kuri creating yamaye 30 azoreza fonyira guhirwa ndi mujye muri pariye kandi pariye nge sinayishyuza mbere right ngomba kugera ahantu nkamenya n'ukuntu aho hantu hagaragara nkamenya niba amafaranga bayama kuko njye ama classic woman bro I'm a boss I'm a baddest bitch okay yeah. So I have to go to her home wasanga banwa mu bwabwe to bwa 15 nk'abandi
bose no nyeretse Pascal Jesus vidi nubwa mbere muwe we numugabo umeze muwe kari kretinga cash bro man ndeba ngizi jeje za diamond bro twe niko twifunga man ngaya masaro yabazari kumva yanga yose ni muwe you see yambari adidas bro and one love she's a Rasta but man you have to be Rasta bro okay to be Rasta doesn't matter right ugahita ufata amafaranga ukamwoherereza utabanje no kumuganiriza ngo wumve ko uwo muntu aza Buretse da kuri Instagram. Erekani mumbi 33 kuri yagwirwa rehema. Ewana. Mana jaita yo hereza kashu tugira mana jaita mo hereza kashu. Ohereza erekana message. Ebinago nabyumva. Erekana message zo erekana. Gende bonye vidi namje ngo ugomba kushaka rehema ko nabonye makunye kiganiro. Niko wamwe. Kandi impamvu na uri ngo keneye. Nuko nyi ngiye na kwishura amafaranga kandi nuze muri Paris na gushakira gamo. Paris bari. Na Paris. No no. Paris byarangi. No no. Jakurega kwa kukagari na njye nago nshakurega ngo ngendiregeze
Now it's zip. Now it's zip. That was a full of 50.